we ancira amarenga we yashaka kurya asa nkasora ururimi cyangwa se kunywa nabwo agasora ururimi nkahita amenya ko ashaka kurya nuko iyo yicaye arahirima cyangwa se akagaruka inyuma gutyo 0786 96 25. Muraho neza tubaha ikaze mu kiganiro Sigoma the Vibe ikiganiro nkorana na mugenzi wanjye Assia. Uyu munsi dufite umutumirwa wacu, reka dutangira twibwira amazina ye hanyuma twinjira neza mu kiganiro. Tuguha ikaze mu kiganiro Sigoma the Vibe. Murakoze. Nitwa Kaze Chantal. Nkaba narakundanye n'umusore akaba yaranenda, ariko nyuma yaho mubwiye ko yaneye inda aranyihakana ngo nagatera inda. Ndabyihorera ndihangana, naho mbyarenda mwese waje ukareba umwana ntiyaza. Bibaho umwana mbona avukanye ikibazo cy'ububana n'ubumuga, ariko nabwo aramwihakana. Bibaho kutyo ndihangana nkomeza kumurera njyenyine, aho basha kumujyana kwa muganga rimwe na rimwe, ubundi bigezeho biranga amafaranga ndayabura ndatuza umwana baho gutyo nkaba ari njye umwifashije njyenyine. Akaba agize imyaka 5. Kibazo nuko umwana nawe ubona afite kibazo, shaka ko mwamfasha kunda yavukwa. Na bushobozi mfite nikorera kazi gasanzwe ko kubuhinga, iyo nakabonye nuko nkaza nkareba wa mwana kuko mba namusize, nkateka nkamugaburira hanigiye kataboneka akajya ruko akazi kabonetse. Sorry, komera cyane mama, sibyo? Hanyuma se baguteye inda ufite imyaka ingahe? Ese wakundanaga n'umwana w'umusore cyangwa? Yari umusore, nari mfite imyaka 18 nibwo twakundanye, ariko uyambwira ko nta kibazo nyuma nibwaje ko nyihakana. Okay, sorry. Asi, hari icyo wifuza kumubaza? No kwihangana mbere na mbere, kuko biragaragara ko nibyo umwana afite ikibazo kandi gikomeye. Ariko nashakaga kukubaza, umwana wawe ni umukobwa cyangwa ni umuhungu? Umuhungu. Afite igihe kingana iki? Imyaka 5. Uko bigaragara ntago yicara, sibyo? Ntago yicara, ntago hagarara. Uvuze ko ufite akazi ko guhinga. Umwana iyo ugiye bigenda bite? Umusigira nde? Tubwire ubuzima bwawe nka single mother umaze iyo myaka 5 urimo gustruggling gutyo n'umwana ufite ikibazo. Umwana namusigaga mu rugo wenyine ajyamye igihe nahe cyagiye cya saa sita, akaba ari bwo mbasha kumuhindurira, akaba ari bwo mbasha kumuha nicyo gihe nyine ababoneye kurya no kunywa, na nibyo yaba iyo yiyanduje akaba ari bwo mbasha kumuhindura, kuko cyagiye ntago mba mare mba nagiye gushaka ikiraka. Mutuye hehe? Dutuye igahanga za Rwabutenge. None se uyu mwana ugerageje kumuvuza
abaganga bakubwiye ngo iki bakubwiye ko niki kintu yakorerwa tubwire wenda gake ku buzima bwe abaganga bavuze ngo iki mu mutwe wenda uhereye mu mutwe dusobanurire neza usobanurire n'abadukurikiye kugira ngo tumenye neza uko ikibazo kimeze mu mutwe bona harimo akantu gatoya ariko kumva arumva niyo uvuze ushaka kumuvuga nabi akabyumva akatahindukira akandeba kuko we yahindukira akandeba ntamenya ko muvuze na kayisa ambwira ko muvuze nabi nkamwe ati cecekere humura ndahari nkamuhumuriza bibaho hani gihe hari nk'umuntu amuvuze ariko akaba amuvuze neza ariko akatabibona yuko kamuvuze nabi ubwo we ahita ahindukira kandeba yarangiza akahita we akahita mera nk'umuntu n'ubundi arakaye nkamutorisha nkamwati humura mama arahari ntacyuba turacyari kumwe mwana wanjye humura yo mbega urugendo rukomeye rurakomeye cyane ariko humura imana izabafasha tubwire watubwiye ku mwana yitwa Mugisha afite imyaka 5 none se ubwo nkiyo wenda ashatse nko kurya kuko ntago avuga sibyo nta nakantu na gato yabasha kuvuga nkiyo wenda shonje cyangwa ubimenya gute bigenda gute we ancira marenga we yashaka kurya asa nkasora ururimi cyangwa se kunywa nabwo agasora ururimi nkahita amenya ko ashaka kurya nkamuha ariko n'igihe abatabishaka ahubwo ashaka ko naba nandi mu ruhande muteruye none se mama mugisha kwa muga ubundi niko yavutse yarabivukanye cyangwa wenda yaje kurwara nyuma nabibonye nyuma hashize amezi 3 nibwo nge nabibonye nangera kuvuza aho ngiye akamwe ati mwana aho murazakira harimo bamwe bambwira ati ntazakira nushaka kubyihorere ariko nkomeza gukomeza nkagerageza kuko mbonye utwo dufaranga duke nkamuvuza hano ku muhima batangaga makeya ari amafaranga 1000 bakamukorera kine undi nkataha nkasubira mu rugo pore maskin pore san hanyuma se kwa muganga bakubwira ko indwara rwaye azakira cyangwa bakubwira iyihe ndwara donc yagize iki kibazo kugira ngo abameze gutya imyaka 5 ataricara ikibazo ni izo si byagendanye n'utrigongo n'ubuna bibabereka ko ikibazo afite nabireba ntiyakicara nuko iyo yicaye arahirima cyangwa se akagaruka inyuma gutyo ikibazo ni urutrigongo rwajemo gutyo ariko kwa muganga bavuga ko bishobora kuvurwa akaba yakira hari abambwira ko bashobora kuvurwa hari n'abanci intege ariko kuri njye mba mfite icyizere kagomba kuvurwa agakira mu gihe nabonye ubushobozi bakwatse ubushobozi bungana iki kugira ngo yivuze akire ubushobozi ntari narahagera ngo mvuze neza bambwiye ngo ni ubu ariko bari banyohereje hano igikondi gataga ngo ariho baba bamukorera kine bihuza yuko ya mafaranga 2000 nibare bari kumbwira sinayabona bibe kibazo kuba nabireka kumuhuza yo ariko iyo ayo 20 abonetse ushobora kujyayo iyo 20 nuko nyine bari babimbwiye mbere byari mbere ariko ubu sinzi ubu ayo bari gutanga byari kumukorera kine gusa bisanzwe ubu ntago namenya ayo bari gutanga okay yo uzunungiye ndumva rero twazamujyana sibyo tukamenya amafaranga bisaba
tukayishakamo nk'abasingo mothers. Intego yacu ni ugukundana, intego yacu ni ugufashanya no kuzamurana, niyo ntego y'ikiganiro cyacu. Ubundi single mother vibe tugana nyine n'abasingo mothers, aho twungurana ibitekerezo, aho dukomezanya, tukanagira inama barumuna bacu bari hasi yacu kugira ngo batazisanga mu bishuko bya hato na hato. Abasore basigaye basukisha abana b'abakobwa, biza n'ingaruka zikomeye ari izindi zo kwisanga mu bibazo ku mwana w'imyaka 18 nkawe ubaye umubyeyi nawe ukiri umwana, nabyo ni ikibazo, akaba n'ikibazo cyugarije igihugu cyacu. Navuga ko ari icyorezo, aho usanga nyine ba mama bacu baboneza urubyaro abana bataka ari bwo barwongera. So rero nka single mother vibe, natwe turahari, turi kumwe nawe, ku buryo icyo tuzagomba gukora nuko tugomba kujya kwa muganga tukamenya ibisabwa, hanyuma twebwe na team yacu n'abadukunda bose tugafatanyirizamo kugira ngo umwana wacu yivuze. Asi birababaje kubyara umwana ntabwo yigeze abona ibyishimo nk'umubyeyi, nubwo amufite aranezerewe, ariko umwana utakwicara ku myaka 5 udahagarara uryamye iruhande rumwe, n'ukuri arababaje, akaba ari impamvu numvaga sinzi icyo na wanyunganiraho kuri ibyo. Yeah. Icyo nabaza ibyo 2020 bakubwiye byari 2020 kuri sesiyo imwe cyangwa ni 2020 mu gihe kingana iki? Ntago bo bahise bambwira ngo kwinjira cyangwa winjire ubonane muganga uratanga 2020 kugira ngo ubonane nawe bate bamushyira mu bandi nabo bajye bamusuzuma kugira ngo abashe kwivuza. Nkaba numva rero ikintu twakora wenda ari uko Chantal ugomba kumenya icyo kwa muganga bagusaba ibyo 2020 ubwo byo biragaragara ko wenda ari consultation. Noneho ukamenya nyuma ya consultation biragusaba iki, kuko ni ikibazo gikomeye ngiye byandenze nkibona Chantal byandenze. Nahise nibaza ukuntu ubwabyo kubyara umwana wenda muzima ufite ubuzima ngingo, ukuntu muri umwana arira muri bwa buzima bw'umubyeyi ku kiriri, noneho nahise nibaza kubyara umwana nk'ukabugisha urumva izo mvune imyaka 5 ni uguhora uteruye, ni uguhora biteye ubwoba, biraremereye cyane. Rero bakunzi ba single mother vibe turabinginze, ubundi twari dusanzwe dutumira abantu babyaye, ariko nyine babyaye abana bazima, ariko ubu ngubu ni ikintu kigaragaye ko hariho aba single mothers barimo kuvunika babyaye abana bameze nka Mugisha. Uzi kubyara umwana udafite umuntu ukunganira, uguha izindi mbaraga, nibura ugufasha no guterura, sibyo? Nawe ubwawe uri umwana, ibaze imyaka 18 warangiza ugahora uvunika gutyo, sibyo? Rero mwokabyaramwe mwihangane, Mugisha kuva yavuka yambara pampa nibwo buzima bwe. Wenda umuntu wa kumva hari ikintu umutima Imana imubwiye kugukorera Mugisha na mama we yagikora, n'ukuri yambara pampa. Mama Mugisha nta kazi afite, urumva akora ibiraka byo guhinga. Rero cyane cyane ababyeyi n'undi muntu wese wumva afite umutima w'Imana, njye niko mbyita. Yego, turi mu bihe bibi, abantu bose bakubwira bati amafaranga yarabuze, nibyo, ariko n'ukuri ijana riteranyije ku rindi ijana biba 200, sibyo? Agapisi kamwe ka pampasi kagura 200, ubwo si pampa imwe. Ntugire ikibazo cyo kuvuga ngo aya ni menshi, aya ngaya ni makeya. Mugisha akeneye ubufasha bwanjye nawe. Abantu bakurikira ikiganiro cya single mother ku kuri YouTube cyangwa n'izindi mbuga zacu, mwaca kuri BTN TV ikiganiro gico ku cyumweru saa moya n'igice. Ni ukuri mumbabarire, mukorere Imana kugira ngo Mugisha abeho, hagire n'ikintu cy'imvune kigabanyuka ku buzima bwa mama we, sibyo?
rero Chantal dusoza nk'umuntu wahuye n'ikibazo buri hari cyo byakwigishije ni irihe somo wabwira abandi bana b'abakobwa mu rwego rwo kwirinda kwishora mu nshingano zo kuba mama kandi ubushobozi bwabyo umuntu atari yabugeraho bacyo birinda abasore babashuka ngo barabakunda kandi batabakunda kuba umuntu akubwira ngo aragukunda kandi akaguteze ikibazo wabyihorera ukakundana nawe ariko utavuga ngo uryamane nawe tumwihorera tuze kuko nanjye urabona ko byambayeho nawe byakubaho ariko nkushishikaje kuba utabikora ugomba kwirinda ejo bitazakubaho kwirinda nibyo bya mbere kuko iminsi yawe ibiri kwicuma ejo hazaza kwirinda bituma nuri murakura ibyo uteganya biri kuza wowe muri wowe wigambiriye birimo biraza ariko bavandimwe ndabinginze ntimuzashukwe nkuko nashutswe mwihangane mwifate mutazamera nkanjye urakoze Chantal urakoze mama urakoze kubwa inama nziza hahaye abana bato nukwirinda urubyiruko muri rusange nukwirinda ibishuko by'abasore wa mugani nibyo abasore barashukana nukwirinda kwishora mu busambanyi abana bato nibo tubwira kubyirinda kugira ngo ejo nejo bundi batazisanga mu bibazo bikururiye hanyuma nkuko wabivugaga nange igitekerezo cyawe ndagishyigikiye burya mama mugisha n'umwana icyo ni cya mbere yabyari muto ikindi cya kabiri nta kazi afite cya gatatu araremerewe n'uburwayi umwana yambara pampa buri munsi umwana akeneye kurya umwana akeneye amata nanjye nduva shyigikiye icyo gitekerezo cyawe ahubwo se umuntu akozweho gusa icya mbere devoir nawe tuguhaye sibyo please jya kwa muganga umenye icyo bisaba kugira ngo umwana akire n'ukuri yego kugira ngo nushaka kugufasha amenye se ndamufasha iki cyangwa se n'abadukurikiye niba bazi uburyo indwara yavurwa nabyo babitubwira muri comment hanyuma tukazamubwira sibyo hanyuma ikindi umuntu yifuje kugufasha ko kugutera inkunga kugira ngo byibuze ubone iyo pampa bona amata y'umwana yabicisha mu ihenziro ufite telefone ego telefone ndayifite ni 0786 96 525 iba muri mobile money irimo amazina ninde kugira ngo umuntu arakenera no kohereza ni Kayezu Chantal okay nukuri ndabasabye bakunzi b'ikiganiro single mother vibe tufatanye n'umubyeyi tumushyigikire by'umwe ariko aba single mothers dufatanye tumuremere mu buzima bwa buri munsi bwo kubaho akwasi uribuka ko twa dufite igikorwa cyo kugira hari group twakoze kuri WhatsApp iyo group twakoze rero twaje gutanga contribution yo kugira ngo tuzoroze abasingo madaz batishoboye ahubwo nge numva twahira kuri mama mugisha sibyo ariko nawe abanze yes ari mu bihutirwa ahubwo abanze namenye kuvuga bisaba iki wenda dutangire tuvuze umwana ego ego ya ya twanduva twasoreza ahangaha rero akataha akabasha kujya kwa muganga kugira amenye ikibazo ko kimeze uko yakwivuza hanyuma natwe tugakomeza nyine kumutera inkunga urakire mama hungu ya mama ye urakire so rero nduva twasoza ikiganiro cyacu dushimira abakunzi ba Single Mother Vibe dushimira abakunzi ba BTN TV turagushimiye mama mugisha wakoze kuza amahoro n'imigisha bikubeho kandi humura umwana azakira komera
turi kumwe nawe kandi turagukunda. Asi wasezera abafana bacu. Mwakoze mwebwe mwese mudukurikiye, ubwo naho ubutaha dukomeza gutekereza kuba kuri mama Mugisha na Mugisha no kuba single mothers abumva batugana, wenda nuko ari we tubonye, ariko wenda hari nabandi bavukanye abana bavuka icyo kibazo. Rero murakoze mukomeze mu mutera inkunga single mother vibe. Imana ibahe umugisha naho mu kiganiro cy'ubutaha. Murakoze. Muraho neza, ni Young Grace muri kiganiro cyitwa Single Mother Vibe. Single Mother Vibe nganira n'aba single mothers biteje imbere, aho dusangizanya experience kugira ngo abana bato bigireho uburyo hakwirinda za hato na hato zidateganyijwe, kubera ko usanga ari ikibazo cyugarije igihugu cyacu, aho ba mama bacu baboneza urubyaro tw'abana bato tukarwongera. Ni ikibazo rero gihangayikishije igihugu, niyo mpamvu Single Mother Vibe duhari kugira ngo tuganire dusangize abana bato bakiri munsi yacu batarabyara, kugira ngo birinde ibishuko twe twahuye nabyo, kugira ngo batazahura nabyo. Sigoma davada none tuganira n'abapapa bamwe batera inda abakobwa bakabihakana cyangwa se bagahunga inshingano. Turicara tukaganira tukamenya iki kibazo n'abakobwa cyangwa n'abahungu. Sigoma davada kuri YouTube channel yanjye ari Young Grace Wizera, ndetse izagica kuri BTN ku cyumweru saa moya n'igice kugeza isambiri z'ijoro. Ndabasaba kudacikwa n'ikiganiro Sigoma davada kuri BTN. Murakoze cyane, amahoro ya Nyagasani akomeza abane.